Usibetse gatoya, kutari warambwiye ko dufitanye ubukwe? None se sibyo navugaga? Ra. Ahubwo wowe kutageze. Biriya bintu Ese kankubaze ubundi wagiye wowe. kuntaranga utabanje Wowe kankubaze, kuki ujya gutera ivi utabanje kubaza? None se? Kuki ujya guporopoza utabanje kubaza? Ya ni AI reka. Ni AI? Oya, reka nkubwire, AI yabaye ariyo yaba yaratumye twivamo kandi byari bikiri ibanga. Buriya rero narakurebye numva uransekeye. Niba ari AI yaba yaratumye twivamo Itatu nanjye bikiri nukora ibanga. Ko gutera ibuye ahantu nkareba ukuntu gahunda zimeze. None se buriya bagiye kuvuga ngo wari uzi ko nzakurongora? Ejo nari ndi ubikuye iki? ahantu mu mujyi, umugabo anshaho muri iyi nyubako ya Radiant, anshaho arambwira ngo: "Ariko ndakuzi." Ndamubwira: "Unzihe?" Ngo: "Ndakuzi." Ngo: "Si we Irene yatengushye?" Ndavuga: "OK, ni njyewe." Ese Ati: "Pole sana." Ndamubwira: "Nta kundi, bibaho." Rero kuki ujya gutera ivi utabanje kumenya? Habanje kumenya iki se? Kumenya ko kuki ujya guporopoza utabanje kumenya Ariko hirya no rero nawe ujya hino uhitamo. uko biri bwakirwe? Ibintu ni Ntabwo ibintu. uba uzi ukuntu ubu nk'ubu ngubu ushobora kuba narabivuze maze nk'iminsi ndi kurira, ubizi uti? Ibintu ni bibiri, ubu urahitamo ivi cyangwa inda. Oya, none se nawe ahubwo wowe uha agaciro ninde kugira ngo menye aho njya? Ntabasha gutera bibiri ngewe. Oya, ariko aho Haracyari andi aho kuntera ivi wantera inda. Yoya. Oya, aho kuntera ivi wantera inda, ibintu birarutana. Ubu se wowe urumva wahabwa agaciro ari nde? Hmm? Eh. Wowe nta iby'agaciro tuba Njye tubiretse. waba uri umugore wawe, kuko iby'ibindi byaba ari iby'ifoto. Ibyo ibindi tube tubyihoreye. Oya, icyiza ni uko wanteye inda nagutegeka kuntera ivi. Ubu urahitamo. Nahitamo inda niyo ikomeye. Urahitamo inda? Mm. Okay, turongeye dusoze ikiganiro. Njye sinjya rwose. Njye mpisemo inda. Hanyuma se uwivuze bizarangira bite? Eh? Eh, bizahera mu ivi. Ejo natera n'irindi, icyo ntibigutera ikibazo. Tuzahita tubigira content. Njyewe se si AI? Imashini se ko nyifite mu rugo sinirushye? Ariko iriya ni AI, ariko uzi ko utumye nsubiza ubwenge inyuma. Ese wabonaga Naba narivuyemo Ah, kuko nari nzi ko ubundi ngomba gucengera nkakugeraho mu ibanga, none nishyize hanze, none ni AI. Hariya wimennye inda kabisa. Nimennye inda. Wimennye inda. Nabonye uvuga ngo ndagutengushye, ngo nawe uzakurongore, ndavuga ati Ariko aka kana se. waradutengushye, ni uko nabonye Ibintu nyine ari ibya benshi, nkavuga ngo urupfu rwa benshi ni umunyenga. Naravuze, ubwo turi benshi reka turirire hamwe, turapanga gahunda tujye ahantu hamwe tubare gatatu turire, nitumara kurira twihanagure Ngo abo dutahe. bakobwa nibo bavamo abarozi, barandahiye ngo nijye mbirinda cyane. Ni umwanya ubura.